Nah, baca nafiku. Umwe nzoga ya ukande kumugore, umwe nzoga ya ugatunga urugo, maze uturanye na uwamurokore. Araye n'ibyatsi mu ntoki, ngo nyaboneka mwamba umuriro. Ese kuba batanywa inzoga bakabura ikibiriti bakora bayashyira yo tuzayibona. Maze yamara kugikenyera agahura n'abamarokore bagatangira bakamwibazaho ubese ko umugabo we yayamariye mu nzoga ngo kari agatenge yagakuye we kandi ntugapinga umuntu ngo nuko akundaga kunywa inzoga utanze umutungo afite iwe mu rugo ndetse bazakugenda aho bageze ryari aho bagutegeye ko atari wo bakubonera kandi amazi urupfu rutari rwazi yaruye ry'umuntu kandi ntirurobanura ngo uyanywe inzoga uyu ntayinywa oya umurokore abyumva kare kare akavuga ngo agiye gusenga nawe agiye gushaka agasorekeza mu rusengero azicawe imana yaremye igitoki irema igitoki cyo kuribwa irema n'igitoki cyo kunyobwa ese ko abarokore bakivuguruza imana yakiremye niyo yibeshye se ureka tugana amazi urupfu rutari rwazi yaruje ntirurobanura ngo uyu ni runaka tuzayo ngo ndirukamata mushyogoro rwana mushyobore iwacu batapfuye sinziko ngo nagiye ku rusenge ibitugu ndabisigisa imyanzu ndayishyikiranya abatwari hamwe ndabacaginga maze agakobwa ni kambonye katugasimbuke neza kandongora gatogo ko mama rero imbeba yagiye ku rusenge irahanuka iyakubita mu nzu ifite ibyago bigwira abagabo abagore bigaramiye kuba nayo akubise ku mukobwa kitanze anjo